Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Shimwe nikuzo nibya Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro nimigisha bibe ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nukubiwe nukubasangira ngendo be no kubemera bose bazakomeza gukora ibikorwa byiza nk'ibyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Nyuma y'ibyo by'ukuri ibiganiro byatanzwe birasa nk'aho byari birangije gahunda. Nayo mpamvu mubona nshaka kuvuga mpagaze kugira ngo ikiganiro kitaba kirekire. Icyo ndi bukore ndagenda nkomoza ku tuntu. Icyo mbabwira cyo ntimurebe ibibyanwa. Ibibyanwa ntabwo bivuga ko ndi umusaza. Umuntu ashobora kugira imyaka myinshi, ashobora no gusaza ku mubiri, ariko yashaka kiyita umusore tu. Si uko ubyiyita se. Ibyo ni iby'abantu biyita, na cyane cyane iyo ubyiyita hari icyo ugamije. Kiganiro cyane bugende ntaruka. Ndagenda nkora ku tuntu twinshi. Twinshi twinshi wenda ibisubizo bibe bito bito ariko gusa ndashaka muri iyo saha mbe nkoze ku bintu byinshi. Kandi birashoboka. Icya mbere uburyo bwo gutanga ibiganiro mujya mubyumva ko bavuga ngo imbaraga nkeya zirarwana ntizikina. Iyo urimo gukirana n'umuntu ufite imbaraga nkeya cyangwa ufite ibyo yigaya, aho wowe uvuga ngo murakina, wagukubita amazeyo, agusekura amazeyo, wowe ngo mwakinaga. Nanjye rero kubera imbaraga nkeya niyiziho n'ubushobozi buke niyiziho, niyo mpamvu ngira ibyo nitwaza kuri ibi biganiro. Impamvu nuko ntanze igitekerezo cyanjye mutakemera. Murabona ntari mugufi se. Nashingira kuki se mvuga ijambo riremereye. Ariko rero nzitwaza amagambo y'Imana, abubaha Imana bazumva ibyo mvuga. Icya kabiri kubera imbaraga nkeya nse nk'aho ntoroshya mu biganiro. Iyo nayo ni inenge. Iyo ngiye kuvuga ikintu nkivuga uko cyakabaye. Uko cyakabaye bivuga ngo sinzagenda buhoro buhoro, ahubwo ndagitereka aho ngaho nibumira nibucira birakureba. Icya gatatu nuko kwigisha idini mu bugenge bwa buhoro buhoro bitumye ubuyisilamu bumara imyaka ijana mu Rwanda budasobanutse. Budasobanutse ukanga kuvuga ku nzoga kubera ko iyo bivuze abantu bahutara ukirinda kugira ibyo unegura. Izo ni impamvu zanjye eshatu rero. Imbaraga nkeya, ubumenyi buke, niyo mpamvu tugerageza kwitwaza no gutanga umurongo w'icyo kiganiro. Hanyuma abo tukibwira nabo ku buryo njye nifuza yuko umuntu wicaye hano uri bunkurikire neza ari uri bubashe kugenda nibura yandika gasije ndi buvugeho n'impamvu ndi butange. Nyuma yaho ngaho turaza gufatanya gufata umwanzuro. Murongo wa mbere rero ngiye kugenderaho nsaba abantu kwirinda amarangamutima uko tubyumva. Ibyo ni itegeko duhabwa n'Imana subhanahu wa ta'ala muri surati Zukhruf, aho Imana ivuga iti hari babandi bavuga ngo inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ngo twebwe tubikora nkuko twasanze batubanjirije babikora. Si kubera iki kuki tubaza Sheikh Shaban ngo se kwambara minini haramu, akavuga ngo ni haramu. Twabaza undi musheha akavuga ngo biremewe. Kuki Sheikh Shaban avuga ngo abagore kwidefiriza ni haramu? Twabaza undi musheha akavuga ngo biremewe. Kuki avuga ngo imuziki ni haramu kandi twabaza umushaka tubwira ngo biremewe?
kucyavuga ngo abagore kwambara amapantaro abafashe ni haramu kandi abandi bashe bakababyemera icyo kikaza kubicyo ntabwo abandi umbwira ari urugero kuri je nta nubwo kuba ariko wabisanze sibyo bivuga ko ariko kuri ahubwo uko kuri gushobora kuba kuvanze n'amarangamutima aba rero ni bavuga ngo twebwe twasanze ba data na ba mama ari uko babikora kandi natwe dukurikiza ibyo twasanze bakora iyo ni imvugo yasubizwaga n'abahakanyi basubizaga intumwa z'Imana zibazaniye ubutumwa uwo murongo nitugiye kuwirinda kuba ariko bikorwa surugero kuba bakana kababyemera surugero kuba hari ababyoroshya n'ababikomeza surugero ahubwo kuri ni kumwe kandi kuri nukuva kuri Allah subhanahu wa ta'ala ahubwo murongo twebwe dusabwa kugenderaho n'uyu murongo uvugwa muri surati Yusuf kuri aya 108 ayiman ivuga iti kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani numurongo Allah subhanahu wa ta'ala ategeka intumwa ye babwira uti iyi niyo nzira yanjye iyi niyo nzira yanjye ngomba gukurikiza ad'u ila Allah mpamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala gusase ala basira nkoresheje ubumenyi buvuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala aho ndashaka kugufunga neza yuko umuntu uzakwigisha ubuyisilamu ataguhaye dalili ataguhaye gihamya niba ari imana yabitegetse niba ari intumwa y'imana yabitegetse niba se byarakozwe n'abasahaba yataguhaye dalili icyakwigishije ntibuba ari ubumenyi ahubwo abakuroze abagushyizemo uburozi bwo kurwanya imana abagushyizemo uburozi bwo kurwanya intumwa y'imana abagushyizemo uburozi bwo kuzaba ikibazo ku buyisilamu aho kuba igisubizo ku buyisilamu ntago wemera neza ko umuntu agutoje kurwanya imana abakuroze ni wemera neza ko umuntu uguhaye igihagararo ku kintu mu byukuri kitari cyukuri aba yangije ushobora kugendera kuri uwo murongo utishe niko yabivuze bana tabugane ahubwo noneho dore inzira nshaka kugutoza bumunyabibazo nyuma yuko umuntu akwigishije umubaze sheshaba naza kwigisha ufate za dalili hanyuma undi naza nyuranya nabyo umubaze hanyuma ugereranye ntabwo twemere gutanga ibitekerezo muri ridini ninaho hari noneho umurongo wa Qur'ani ubwo bwose ni uburyo bwo kugutegura umurongo wa Qur'ani uboneka muri surati al-mu'minuna kuri aya 71 imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti nimvuga aya 71 ufite aho yandika yandiki surati al-mu'minun Allah aravuga ati ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض iyukuri gukurikiza amaranga mutima y'abantu ikire ibirere byose byari kwangirika n'isi yose kangirika subire muri uyu murongo wumve iyo ukuri gushingira kuko bakana kababibona icyo twari kubona niki ibirere byose byari kwangirika birere byo ntitwabibonera ingero kuko sindagerayo n'isi yose yari kwangirika ariko isimbanza murimo kuyibona isi mushobora kuba murimo kubibona n'ukuvuga ngo rero ukuri n'ukuva ku mana kukava ku ntumwa y'Imana none ukavuga uti byaremera byakomera aho mpagaze naha sunika ndakora resistance mpaka umwuka uvemo sawa iki kintu mpagazeho ngihagazeho kubera imana ugasuniki yutapana bana Allah yavuze atya basuniki utoya basuniki nyuma utoya ibyo biba bitewe nuko icyizere ufite n'imyizerere ufite ibifite ahishingiye ndashaka muri iki kiganiro tugiye kugirana yuza amahirwe ndababonye ni nayo mpamvu nanze guhagara simbaraga nyinshi niyumvamo kuba mpagaze n'ubushake imbaraga ziri ku mutima
ariko mu mubiri nta zirimo niyo mpamvu nshaka yuko tujye impaka ku bintu ikiganiro cyose ndi bugende mvuga nzajya mpagarika tubanze tukijyeho impaka uri bunyuranye nange igitekerezo nta kibazo icya mbere muzu mukafiri uwariwe umukafiri ni muntu ki ntabwo ndi butinde kubera ya minota nihaye gusa yo baza kuba hari ufite mikoro agapfa kugisubiza nkumva ko harundi igitekereza umukafiri ni muntu ki mikoro iri kure ntago yakugeraho iminota ishize umukafiri ni umuntu uhakana ikintu kandi akizi ubundi jambo ryitwa al-kufru mu cyarabu bakita al-kufru huwa satru kufru ni uguhisha hanyuma muri sharia y'idini iyo havuzwe umukafiri huwa idhharul huwa ikhfa'ul haqq wa idhharul batil cyangwa se satrul haqq wa idhharul batil umukafiri ni umuntu uhisha ukuri akagaragaza ibinyoma abakafiri bakomeye iyo bita kufrul akbar umuntu ufite kimwe muri ibi bimenyetso bitanu bivugwa hano ngiye kubabwira abari umukafiri ruharwa umwe ufite kufru y'indenga kamere ufite kimwe muri ibi bintu bitanu ngiye kubabwira umfasha yabyandika kufru ya mbere no kubeshyera harimo A na B A kubeshyera imana ukigisha abantu ngo imana yavuze icyo atariko yavuze wabyumvise B yacyo no kubeshyuza amagambo y'imana akugezeho iyo ubasha kugenda ugakoranya imbaga y'abantu bangana batya cyangwa barutaho ugasomera abantu itegeko ryiti ry'Imana kandi atari ryo iyo ugerwaho n'umurongo wa Korani kuko unyuranyije n'uko byumva cyangwa unyuranyije n'uko bishaka unyuranyije n'irari ryawe anyizi kabwira ati abantu byaba ari ukubeshya tujya duhura natwo hano duhuye n'abakobwa beza nk'aba bicaye hano biza basa neza yiyambariye neza akubwira ati bana ibyo twasanze ari ukubeshya abantu uratekereza kuvuga ngo barakubwiye ngo Imana yaravuze abantu izi ukavuga uti urabeshya nindi uhamya yuko umuntu wabeshyera Imana yaba ari umuyisilamu ni nande washyira utoki hejuru uwabeshyuza ijambo ry'Imana ko yaba ari umuyisilamu Imana subhanahu wa ta'ala ivuga muri Korani urongo ntago mwibuka ariko nje kwitonda na ubona mukanya Ravuga ngo waman azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhib au kadhaba bil haqqi lamma ja'ahu alaysa fi jahannama mathwa lil kafirin bala wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin mani rabaza ngo ninde munyamahugu ninde munyabyaha ninde ruharwa kurusha wa wundi ubeshyera imana ibyitigeze ivuga wanyumvise neza au kadhaba bil haqqi lamma ja'ahu cyangwa kanyomozu kuri igihe kumugezeho imana irabaza ngo alaysa fi jahannama mathwa lil kafirin ubu mwese ntimuhamya yuko muri jahannama ari bwo buturo bwo buziraherezo bw'abakafiri amaze kukumva ko kantu ufite iyo sifa ufite uwo muco wo kubeshyera imana cyangwa kwigisha ibyo utazi cyangwa kubeshyuza amagambo y'imana uko waba kwitwa kose uri umukafiri ruharwa niyo waba witwara gute niyo waba uri mwene nde uri kafiri ruharwa urumva umuntu agizwe ubukafiri n'amazina oya ahubwo agizwe ubukafiri n'iki n'imyitwarire n'imyitwarire ye ako mwakanose aka kabiri nako karimo A na B yitwa kufrul iba wal istikbar
kufuru yo kwanga ndanze wali istikbar no kwibona njewe barakubeshesha uzabanze ubaze bazakubwira ubu koko ntabwo nzi maze agace kose karanzi abantu bose baranzi ko njewe ndi hatari kandi wanze icyo nicyo cyaha cyonyine ibilisi yakoze ibilisi ntiyibye ntiyasambanye ariko Imana imaze kurema Adam yaramubwiye iti yategetse abamarayika bose ngo nibasujudire Adam kubera guhesha Imana icyubahiro ku kiremwa cyiza yari ikoze kiruta ibindi ibilisi riyangira fasajadu illa ibilisa aba ijambo aba mu cyarabu yari yangiye wastakbara aranibona kubita kugituza muyindi aya Imana iravuze iti malaka lam takun ma'asajidin kuki wowe utafatanyije n'abandi kubama ibilisi irasubiza iti ana khairum minhu kijewe uyu nguyu ndamuruta khalaqtahu min tin umuremye mu byondo wala khalaqtani min nar kandi je wandemye mu muriro ubwo yiyumvagamo ko umuntu kuko akoze mu cyondo ibilisi cyangwa shaitani kabikoze mu muriro ubwenge bwayo bwayitumaga ko umuriro urusha agaciro icyondo byatumye Allah subhanahu wa ta'ala amwirukana muri aljanna arambwira ati ukhruju minha fa innaka rajim imani mwambwira ati hutusohoka mu ijuru ryanje kubera yuko kuva none ubaye ikivume ibyo ni ibintu bibiri kwanga umuntu wese ubwirwa amagambo y'Imana umuntu wese ubwirwa amagambo y'intumwa y'Imana kubera ko atajyanye n'uko abishaka yarangizaga akubwira ati ndanze ba nge ibyo urabona nabikora iyo urabona natereka ibyarimo nk'ibyo ngibyo nge nakwambara agapantaro nkako ngako Jewe na kuirirgwa ni ipfutse jewe ni kabi chochuya na jishobora. Chia sina jizeneza asho jabi garuye. Komantere arashi zekuri ni kabu za rizi jie kumba bazagache. Arika alhamdulillah araziko soi. Yoni sifa ya kabiri. Kwanga no kuibona. Umuntu wese uzabwirwa amagambo y'Imana ati ndanze. Umuntu wese uzanga gushyira mu bikorwa itegeko ry'Imana cyangwa umugenzo w'intumwa y'Imana ashingiye kuvuga ati amwe nayo njye urabona hari hadisi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam ivuga ngo man qala ana fa huwa shaytan umuntu wese uzibona yikomanga kugituza avuga ati njyewe muzamenye ko yari shaytan nindi hadisi ti man qala ana fa laysa huwa nundi muntu wari we wese uzavuga ngo njyewe bazaba atariwe niyiti ntware azaba atariyo niyiti umukira azaba ari umukene niyiti umumenya azaba ari injiji kwibona ufite iyo sifa rero ni kafiri ruharwa nta n'izindi dalili zimugira umukafiri nta ndabona ntategereza ntagenekerereza wenda nagaruka mu bisilamu azagarukamo ariko muri ako gahe yari umukafiri Icya gatatu kiranga umukafiri ruharwa niyo bise kufuru shaki yo gushidikanya mu ijuru hazaba hameze gutya akavuga ati akini sasa jamani icyo juru kweri aya arangaho rorera twebwe tujye twirira haramu wowe uzajye mu ijuru Yana kerinza kwijuru ishobora kuba ritariho. Umuntu wese ufite mu mutima we yuko ashidikanya yuko Imana yaba itariho intumwa y'Imana yaba atari ukuri ijuru rishobora kuba ritariho umuriro waba utariho uwo muntu ni umukafiri ruharwa. Ntabwo mujya mwumva avuga ngo ebana ni Imana nibi bahora. Niryo juru niba ririhora
wongeraho wese ra udafite yakin utarahira 200% ngo yemera bipfire yuko ijuru ririho numuriro uriho ufite gushidikanya wese bwo numukafirwa. Tujye ku cyakane kiranga kafiri niyo bise kufrul irad, kufru yo kumva ugasobanukirwa ukirengagiza. Wamaze kumva kufru yo kwirengagiza. Jamani, umuziki ni haramu, Mwenyezi Mungu yavuga gutya muri aya Qur'ani, intumwa y'Imana ivuga gutya ariko kubera ko ukundutya ya munamwe mujye munkura hibyo namwe bikabyo byanyu zikuntu kabya nawe kuzi jikana koko yumva umuziki ubumurushiki muri voice ntibacuranga umuziki gusa ibyo ngibyo nibiki ariko aho sindahagera nawo ndi buvugeho ndabiteganya mu kiganiro ndi bugire ndi bugiteganya ababwiye ni murebe ibi byanwa nyamara buryo ndani nshatse nangana nawe ngakora nk'ibyo ukora nubwo bwose ibyo nge nkora wenda wowe utabishobora ariko ibyo ukora nge nabikora. Kufrul irad, umuntu wese uzumva umurongo wa Qur'ani Imana yategetse sawa akumva ari byo, akumva inyigisho y'intumwa y'Imana akumva ari yo, akumva inyigisho z'abasahaba akumva ari zo, akumva inyigisho z'abamenyi akumva ari zo, akajya yiyi mu mwanya wo kubishyira mu bikorwa akabyirengagiza bizi. Uwo ni kafiri ruharwa. Uri murumva ayo magambo? None yabavuga ngo shesha bana rakabye babonye inkuru. Babonye inkuru. Umurongo wa Qur'an Allah aravuga ati waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyama a'ma qala rabbi lima ahshartani a'ma wa qad kuntu basira qala laqad atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Abo birengagiza Imana niko bazasubizwa ngo abantu bose bagerwaho n'ubutumwa bw'Imana bakabwumva bakabusobanukirwa bakabwirengagiza icyambere ubuzima bwo kwisi buzaba inzitane kuri bo. Iki ni igisubizo cya kibazo Sheikh Idrissa yibazaga ukuntu abantu bagera mu gihe bakagira ibibazo byinshi. Impamvu bagira ibibazo byinshi nuko baba badafite uwo bareba hejuru yabo. Sheikh Yasin yigeze kutubwira ati ikibazo cyose uzajya ureba gutya hejuru kuko nubaza Allah azagusubiza numugisha inama azakugira inama. Ngo abantu birengagiza ubutumwa bw'Imana kwanza isi kuri bizaba inzitane koko bazajya batekereza baburi igisubizo barire batekereze baburi igisubizo biyahure batekereze baburi igisubizo bihebe bajye mu biyobyabwenge nukubera ko badafite iki ntabwo bafite umujyanama nta nubwo bafite ubarebera. Umuntu wese rero uzagerwaho n'ubutumwa bw'Imana akabwirengagiza icyambere isi kuri bizaba inzitane. Iyi aya ibisobanutse cyane wakubwira imihangayiko abantu bafite hano hanze hari abahangayikishijwe n'ibizimu n'ibishitani bibaritsemo byaritse no mu miryango yabo aribo babiciririye. Ubu birukanse bageze za Tanzania bagiye za Kenya bagiye mu bapfumu bahe nyamara ibintu byose by'ubupfumu n'uburozi n'ibidayimoni biri mu bantu n'ibirozi byaritse mu mubiri w'abantu niba bitaraciririwe na so byaciririwe na mama wawe cyangwa bicirirwa na sogokuru wawe abisiga mu muryango none mu byari byana by'ibitandatu harimo abahora bagwa igicuri harimo bafite ingaruka nyinshi cyane zikomoka kuri ibyo bintu. Aba bantu ntabwo bari mu nzitane ntibazirimo. Allah subhanahu wa ta'ala rababwiye ati jamani umuntu wari wewe uzakoresha umutungo wa riba kwanza hari umwizi wungu yavuze ngo abantu bose bakoresha imitungo ya riba izi nyungu kunguzanyo z'amabanki ngo bakora nk'abakoreshwa n'amashitani. Umuntu ukoresha amafaranga ya banki ntarwara niyo arwaye aragenda tu yana verisoma y'abandi aragenda tu
ntarwara ntajya mu kiriyo cy'abene wabo ntiyaza mu mawayiza nkaya arakoreshwa na shaitani indi ayikavuga ngo abazumva yuko ribari haramu ntibagakomeza kuyikora ngo abo ngabo nibamenye yuko batangaje intambara na munyezi mungu bazatsinda ntabwo bateze gutsinda ni ibibazo benshi bariruka nka barahunga abandi amazaragurishwa abandi byabaye ibibazo hari nuwabo n'umuntu wari hejuru iriya agakonkoboka akagera kwitapa inzu bagurishije imodoka bagurishije ububati bagurishije ubu yicaye ku musambi arasamye ah arareba hese hejuru atabajije hejuru yasuzuguye ikibazo cy'ambere nuko abazumva urwibutso rw'Imana nkuko mu rwumvuku bakaruha gaciro gake banahereye ngo batekereze icyambere isi kuri bo bizaba ibibazo bidafite ibisubizo siko tubibona sibazo si byinshi byinshi cyane si nicyo gusa no ku munsi w'imeruka bazazuka batareba bameze batyo babaza Imana bati kuki tuzuye tutareba kandi twararebaga ibabwira itoya icyo ni ikimenyetso cy'uko wagezweho n'ibimenyetso byacu haza umushehekana akagusomera amagambo y'Imana urabyirengagiza nawe niyo mpamvu uyu munsi wirengagijwe uzakizwa nande hagata uzakizwa nande haruhari mani turinde kuzagera muri urwo rugero iyo niyo bita kufrul i'rad kumvuka ugasobanukirwa ukanirengagiza katuje kuri kufru ya gatanu niyo bita kufru nifaq ukafiri bwo kwishushanya bwana numvise yuko iki kintu ari haramu ndakiretse ariko ukajya wiherera ukagikora wihije wagera mu basilamu ti wallahi alhamdulillah ubu ngubu kabisa mfite imani umvuye gusari kandi ni wasaye inzoga naraziritse kandi uracyazinywa sinyambara ubusa kandi urabwambara annifaq mu cyarabu icyo bita nifaq uburyarya nuguhisha ubukafiri ukerekana ubuyisilamu ukambara ikanzu nk'iy'abasilamu ukambara ikiremba nk'abasilamu ukitanduye nk'abasilamu ariko indani muri wowe ukora ibyaha abayisilamu batakora turabyumvikanye reka nsoza ako kantu mvuga ngo niwumva bakubwira bavuga bakafiri Korani nisoma bakafiri hadisi z'intumwa z'Imana zigasoma bakafiri abamenyi bakavuga kafiri uzumva ko abavugwa ari abo bantu babiri bafite ibyo bimenyetso bitanu kubeshyera Imana ibyo itavuze kubeshyuza amagambo y'Imana kwanga no kwibona gushidikanya kwirengagiza no kwishushanya nguwa kafiri ruharwa uwuziho ibi bimenyetso niyo yanapfa imigenzo y'abayisilamu ntuzayimukorere mu misigiti aho turi abo bantu ntibahari aho turi aha ntibahari nta naho batari haruri bwumve hano akabita ako si akambere ako ni akambere reka mpashyira akadomo ngashyizeho mbamenyesheje ko kafiri uwariwe akadomo kagiyeho ngiye gukora kandi gaparagrafe rero buhoro buhoro niko ngendi na mwarimu ntagarama wayiza gusa na mwarimu ngiye gukora kandi gaparagrafe hashize iminsi mike numvise bamwe mu rubyiruko n'ukuntu mbakunda sha ku izina ry'Imana numvise bamwe mu rubyiruko cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa arabavuze ngo ngiye ntago nzongera kujya kumva Moise Sheikh Shaban impamvu batangani yihe turi ya mugabo arakabya ibintu byose akabikomeza reka mbiguhereze hanyuma ni wowe uzamenya icyo ukora kuko singutekerereza aka kanya nshobora kukwigisha ukandenga wallahi ntagara ukwirarira harabo nigishije nabereye mwarimu ubu ngubu bigaragara yuko nanjye nabigaho kubera iki uhereza umuntu icyukuri ibi byose mvuga
nange simbuze indwara zanje cyangwa ubugoryi bwanje cyangwa ibyo nica sibyo nta gitangaza rero kuba nakubwira wowe kandenga kugira ngo tugere kuri urwo rwego kugira ngo ndenge nuko ndi bukubwira ukuri ubwenge bwawe nta bugereranyije ku bwanje kuko nta wahamya ko bungana wasanga ari ufite bwinshi ubushobozi bwawe nta bushyize ku bwanje imani ufite mu mutima nta yishyize ku yanje icyo uvuga urumva ijwi urareba n'isura ariko ahindani nta uhare buretse Allah subhanahu wa ta'ala ni nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yadutegetse ngo muri ibada dukora tujye tugira izindi dukorera iyo ngiyo ahado nta wundi uzizi wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila ibada zawe nibikorwa byawe ntukabihishe cyane ntukanabikore ku mugaragaro cyane ujye ugira ibyo ukorera hagaragara n'ibyo ukorera hatagaragara hatagaragara ni hehe ni hirgiye burya aya tubwiraga ko tuzadukora azikari ziciye ku rurimi tukagera n'igihe cyo guceceka ari ku mutima uri kuri zikiri ya Allah subhanahu wa ta'ala ugaceceka gutya abantu babona kucecetse ari ku mutima uri kuri subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim subhanallah wa bihamdihi birihan rwose ukaba wakwihana inshingano ugakonsentira ukavana ukagera nk'igitarama umutima urimo gusoma Qur'ani kandi ururimi rutanyeganyega umutima uri muri kuri zikiri ya Allah subhanahu wa ta'ala kandi ururimi rutanyeganyega niyo mpamvu Imana yabwiye abantu iyo ni aya nyuma muri surati al-Isra ngo uzajye ugira ibikorwa ukorera ku mugaragaro ibindi bikorere hehe ahatagaragara ubu rero hano wowe urareba ibi ni narwo rubanza waca ariko ahindani Allah ni uhazi siko bimeze icyo kintu noneho reka abo bana bavuga gutyo shesha bana vuga ku muziki reka bari wo mperaho ubu noneho nabonye n'izindi dalili zifatika aho abantu barimo gushyira hagaragara yuko aba banyamiziki mukunda buryo ari intumwa za ibilisi hano ku isi banza murimo kubona amafilimi aba eliminate amafilimi yabo nange njya nyireba gutya mu rugo bakakwereka sport umuntu akoze ko yishushanyije nka ibilisi bari abakoreye igishitani ngo kitwa ngo iki Baphomet njya nkarebaho banangana kwivuga ngo ntabivuga nabi nubwo bwose nigize uwa cyane burya hari ibyo navuga nabi duhere kuri Qur'an ubwo tugiye kuvuga ku muziki ako gaparagrafe kitwa umuziki umuziki ni iki ni indirimbo ni ngoma ni bicurangisho twacyumvikanye icyo kintu reka duhere ku murongo aya ya gatanu n'iya gatandatu muri surati Luqman reka ndababonye mureke mbahereze hari igihe tutazongera kubonana nta wamenya niyo mpamvu ngiye umpaye akanya ntago mvuga ibyoroshye ntabwo mvuga ibishimishije ahubwo ntanga ubutumwa nakabaye ntanga surati Luqman aya ya gatanu n'iya gatandatu cyangwa ya gatandatu ya karindwi ntabwo ari ugushidikanya ahubwo nuko hari imisafu imwe n'imwe alif lam mim yabaye aya bityo ikaba ari iyi ngiye gusoma ikaba aya gatandatu n'iya karindwi hakaba mu yindi misafu alif lam mim ibanza surati Luqman atari aya ikaba ya gatanu n'iya gatandatu Allah aravuga ati a'udhu billahi minashaitanir rajim wa minan nasi من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا ولهم عذاب أليم وإذا تتلى عليه آياتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمعه كأن في أذنيه وقر ولهم عذاب أليم بريانا وانونا ويوبوشي بشيطان كان دي هيري زرجا ونين ارجو هيري زرجايو Ndithi ya chiriwe ni musahaba yutuwa Abi Huraira. Ubwo narukuntu ndimo kugenda mpushura. Kwa mbere yuko nyisoma reka nonze nifashishe indi sura
indi aya iri muri surati shuara aya ya 222 cyangwa na gatatu ivuga ngo washuara yatabi'uhumul ghaun abahanzi bakurikirwa n'abantu bibimara abahanzi ubwo na ibyo bimara byavuzwe na Allah subhanahu wa ta'ala abirirwa bashyira mu mutwe ngo umuhanzi witwa kanaka yabo mu Rwanda cyangwa yabo mu mahanga aba bataho igihe bose mu izungu yavuze ko al ghaun ghaun na abantu bibigorye batafite ubwenge baha ubuzima ariko babukoresha nabi wakwitwa gutyo kazajya muri aljanna ninde wumva ko umuntu wiswe gutya n'Imana yamushyira mu ijuru rye hari ubyumva ko ndangirize kuri hadith nanone njya nyipfa n'abantu cyane ariko nzayivuga kuko hari kizamfasha umuziki ni droge ikomeye njewe nabonye irusha na droge zindi ni droge iruta inzoga ni droge iruta urumogi muri hadith rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze yakiro nabi hurayra imana imwishimire yaravuze ngo yamsahu qaumun min ummati qiradatun wa khanazir avuga ati abantu mu bantu banje harabi munyezi mu ngazahindura ingurube abandi bahindura inkende qalu alaysa yashaduna an la ilaha illa allah baba zintumwa imana sallallahu alaihi wasallam bati abo bantu ntabwo bazaba bemera imana arabwira ati bali yusallun wayasumun wayahujun ittakhadhul ma'azifa waddufufa wattubula fabatu ala shurbihim famasakhahumullahu qiradatun wa khanazir arabwira ati bazaba bemera imana cyane basari basiba batangaza ko bajya ni maka ariko ittakhadhul ma'azifa ariko stareheza bazajya bazikura kuri mainstream ibicurangisho za gitari nibindi wadufufa bakubita n'utugoma duto duto watubula nibigoma binini binini fabatu ala shurbihim bakomeze kwiyumvira iyo miziki kugeza ubwo munyezi munga zabahindura ingurube abandi akabahindura inkende urashaka kumbwira yuko iyi hadithi uramutse uyumvise neza ukayisobanukirwa ababibujijwe ni nabo babikunda kurusha abandi ababibujijwe nibo babikunda kurusha abandi ushobora kugenda u Rwanda rwose cyangwa mu mujyi wose wa Kigali ziriya ngoma ziba kuri rinyanya mirambo nta handi ziba kandi cyiza banyanya mirambo reka nje mbavuga abo nduta ni bari umunabanje abandi uta nababyeyi banje nabo tungana n'abavandimwe banje mpamya yuko umubare munini y'imodoka zigenda kuri uyu muhanda rinyanya mirambo ari z'abasilamu niba nibeshya simbizi mpamya ko abashoferi benshi batwaye kuri rini ya Nyamirambo ari abasilamu mpamya ko abakomvayeri benshi bari kuri rini ya Nyamirambo ari abasilamu nkanahamya yuko abenshi bangenda muri iyi mihanda ari abasilamu abari babujijwe kwirinda ikintu ni nabo bahora bacibwa amande na polisi kubera kwanga kukireka ni ya droge yamaze kujya muki mu maraso yabo bari abantu hagushobora kubabwira amagambo y'Imana ngo bayumve burya yubakira kuri iriya miziki hanyuma hagahita haza ibindi ako ga paragraph nako reka mbe ngafungiye aho ngaho ndazajya ngenda nshyiraho akadomo ako saka kabiri karasobanutse sawa ndashaka kuvuga kandi ndashaka kuvuga amasomo menshi cyane muri iyi minota nka mwarimu ndagerageza kuyarezima kandi yose nyageze ku ntego intego ni ukubwira abantu bakumva burya niyo ubwiye umuntu ikiganira gahungabana ntabwo ikorani iyi mureke mbahe kisa cy'aya magambo y'Imana avugwa umuntu ubwirwa korani akayifata nk'amagambo asanzwe batayizi
haraga kuru gato nshaka kwifasha mbere yuko njya kuri ako kandi Madina hari umukobwa mwiza cyane tubisoma muri hadith za Rasul sallallahu alaihi wasallam bakamwita ndetse umukobwa wa Madina mwiza cyane hanyuma muri uwo mujyi akaba ari umuntu washatse business ye yo gucuruza isanda kungiye guhera kureza ariko ntanjye noneho uwo mukobwa aza gupfa wa mugaba ajya gufata ya sanda nk'ibisanzwe bamara guhamba umuntu akagenda akamukuramo akamusubiza akamushyira mu itaka bya bitambara akabizana akajya kubigurisha bahambye wa mukobwa kubera ubwiza yarafite aragenda mukuramo nk'ibisanzwe amushyira hejuru amwambura isanda arebye asanga aho Imana yashyize ubwiza bwe asanga nta heza arabona nkaho asanga afite ubwambure bwiza cyane bwa kigore Ibilisi mujyamo arabushugurikira ararongora imayitira muvugisha iramubwira iti we bampambye mfite isuku none uje kunsiga umwanda wo katsindwa n'Imana wa muvumo w'Imana uzakujyeho umugabo yarahungabanye n'isanda ntiyaba yakize ijyanye yarongeye amusubiza mu isanda ye asubizaho ariko noneho yasura yabonye n'urwaha yarakoze rukomeza kumurya aragenda ajya ku muryango w'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam noneho yicara kure hahari noneho haza umuntu kuntumwa y'Imana ivuga ko ari Umar radiyallahu anhu aje aramubwira ati se we kuki utinjiye aramubwira ati oya nge intumwa y'Imana ndayivugishiriza hano icyaha mfite nticyanyemerera kwegerana n'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam noneho intumwa y'Imana iraza iramubwira ati se kuki utaje aramubwira ati oya ngewe nakoze icyaha kinini cyane wavuka utari wumva arambaza ati se icyo cyaha wakoze agenda muhingero icyo cyaha wakoze kiruta amagambo yanjye ambwira ati cyaha nakoze kiruta amagambo yawe icyaha wakoze kiruta Qur'an arambwira ati wallahi kiruta Qur'an icyaha wakoze kiruta kiranduta arambwira ati wallahi kirakuruta akomeza muhingero ageze arambaza ati se kiraruta Allah subhanahu wa ta'ala arambwira ati ya ntabwo kiruta Allah subhanahu wa ta'ala yamuteguza kugira ngo akimubwire arambwira ati niba kitaruta Allah subhanahu wa ta'ala kimbwire arambwira ati bahambye umukobwa witwa gutya ngenda ngiye kuzana isanda hanyuma mugejeje hejuru mbona ni mwiza sheitani iranshuka ndamusambanya ati genda va hano katsindwe n'Imana genda aramwirukana aramwamagana mugaba aragenda avuga ati la ilaha illallah uwari gusubiza ikibazo cyanjye ni intumwa y'Imana uwari kungirira imbabazi ni Imana ubwo intumwa y'Imana inyirukanye buriya ni Imana yanyirukanye tu umugabo aragenda yigira ingunge mu ishyamba igihe kinini cyane yigira ingunge mu ishyamba abiyo ageze ahabonye Imana itamubabariye yigira inama zo kwitwika yagenda ashaka inkwi afata umugambi wo kwitwika aravuga ati munyezi mungu icyo uzampanisha ni umuriro reka bari nawo niyicisha ariko bwari uburyo bwo kwereka Imana ko yicujije icyaha kandi yamenye uburemere bw'icyaha cye agiye kukusanya inkwi kwitwika Jibril araza abwira intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ati kanaka ari mu ishyamba hanaha agiye kwitwika genda umubwire ko Imana yamubabariye baraza bamuha inkuru yuko Allah subhanahu wa ta'ala yamubabariye araza aranezerwa arishima abona garutse ko Imana yamugaruye icyizere kandi yamubabariye baratawaza bagiye gusara imama agiye imbere gusoma asomye aya yitwa alhaku sura yitwa alhaku mutakathur alhaku mutakathur mwakomeje gutwarwa no kwigwizaho ibintu hatta zurtumul maqabir kugeza ubwo mujya mu marimbi umuntu ahita yikubita sarafa avuga ati Imana ko yambabariye none akaba nta wundi ujya mu marimbi uretse je kwikingendahoze ahita yikubita hasi di umutima urahagarara impamvu rero ushobora gusomirwa Korani wowe ntiguhungabanye nuko nta hihera nta naho yinjirira amatwi yari kwinjiriramo yuzuyemo imiziki amagambo yari ururimi yari kwinjiramo ruvuga andi magambo atari meza ubwonko yari kwinjiriramo ibyifuzo biri mu mutima no mu bwenge ni ibinyuranyije n'ibyo abayisilamu bifuza
niyo mpamvu wowe ubona udashobora kurizwa na Quran. Ineye mpamvu abantu bashobora gusari imama agasoma ukumva abandi barabogoza bakarira ariko uka budashobora kurira nuko mu mutima wawe nta imana irimo. Ariko mbahaye urugero abumvise iki kiganiro bazareke kumva umuziki bawugire haramu bawugire ikizira nibigera muri Ramadan bakumva batazanye sakina n'ubukonje no guca bugufi mu mutima wabo hasomwe amagambo y'Imana ukajya wumva usheshe urumeza nihagera muzabibona yuko bizaza biriye imani nani umuziki ukura imani mu mutima w'umuntu ko kanu twakarangije karangiye. Ubwo rero ikindi kiganiro ngiye kuvuga ni kirebana n'urubyiruko cyane. Umuntu mukuru uri hano ngiye simpamya ko hari cyo ndeba nzi ko hari kwa rubyiruko bambwiye kandi nanjye ndirwo muri aka kanya umpakanya ari bumpakanya yumvise mvuze ibitari byo. Harakandi kantu kabi kaba mu rubyiruko kandi bakunda cyane akantu ko bita copinage. Uko nge mbisobanukiwe copinage na fiançailles ni ibintu bibiri bitandukanye. Umukope cyangwa se copine mushobora kubana ukwezi, mushobora kubana icyumweru cyangwa ushobora kwimukaho wakoreraga ibyanyu bikarangira. Nta rindi sezerano muwa mufitanye. Reka tubanze ku murongo wa Qur'an. Usomye muri ya surati al-Isra kuri aya 32. Isra 32. Imana subhanahu wa ta'ala nivuga iti wala taqrabu zina innaha kana fahishata wa sa'a sabila. Kandi ntimuzegere ubusambanyi kubera yuko ari umwanda wacyumvise icyo wasa asabila akabari n'inzira mbi. Imana iravuze ngo ntimuzasambane hoya ahubwo iravuze ngo ntimuzegere. Reka no kwegera tuze tubishake muri hadith ya rasul sallallahu alaihi wasallam yakiriwe na Abi Huraira radiyallahu anhu niwavuze ngo hari ubusambanyi bugeze ku bintu bitandatu abantu benshi badashobora kwirinda. Ibi bintu bitandatu tugiye kuvuga ni ibiranga indaya. Umuntu wese ubifite burya abafite 90% cyangwa hejuru yaho byo kuba yagwa mu buraya. Nasuru salama yaravuze ati cyambere ni ijisho. Tugende kuri izo ntambwe intumwa y'Imana yavuze. Yaravuze ati cyambere ni ijisho kureba niba uri umuhungu kureba umukobwa kunagenda atigisa igira na cyane cyane ko anabikora bigambiriye kuri bumurebe kandi akabikora agambiriye yuko umurebe ukifuza gusambana nawe. Icya kabiri yavuze amatwi yumva imitoma. Turaza kugisobanura neza. Icya gatatu yavuze ururimi rukunda kuvugana. Umugabo ukunda kuvugana n'abagore cyangwa umugore ukunda kuvugana n'abagabo. Icya kane na maboko intoki gukora. Icya gatanu n'ugusura. Umugore ukunda kujya gusura abagabo cyangwa umugabo ukunda kujya gusura abagore. Icya gatandatu ni umutima gufata icyemezo. Katurebe ibi bintu bitandatu. Nanone babandi bavuga ngo Sheikh Nduwimana Shaban arakabye nabo babonye inkuru. Icya mbere ni amaso. Amaso y'umwemera ijisho rya mbere ni ryawe nkuko byavuzwe n'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Umuntu ashobora kugucaho ukamureba ko agiye ariko ntiwongere gukurikizaho
ubwo nta kibazo sawa ariko noneho rya jisho ryo guhagarara ahantu ugacekinga sawa sawa ugahera kubera ko amaguru arangaye kubera ko ibibero birangaye kubera ko ibiki birangaye ugahera kubyo ureba ugahita wimajina nibyo utareba uko bikoba kuba bimeze umugabo wese musore wese nibyo nta bagabo bari hano hano hari abasore umusore wese niba wiyiziho icyo kintu nibyo ukunda kureba abakobwa akitigisa cyane ukareba ibanu kareba byitayeho buryo ufite ikimenyetso cy'ukurindaya mbikubonye hugendi wanje hari umugore uciye unyeganyeza ibibuno na ukabikurikiza amaso mbishoboye birashoboka cyane niba ari umugore wanjye ureba kuzamusambanya niba ari n'umukobwa wanjye ureba ko uzamusambanya kakantu mwakumvise neza umukobwa wese kunda kureba umusore atambutse akagira hamureba burya niba ari n'umukozi ugukorera w'umukobwa akajya akunda kureba gutyo umugabo wawe nutaba amaso bazarukwirukanamo naba ari n'umukobwa w'igacumbitsi wawe agakunda kureba umugabo ageza kuri nutarya uri menge kandi bijya biba ku bantu ni kangahe se umukobwa aza karara bushyitsi ejo n'ejo bundi ugasanga umugore nyir'urugo barumwirukanyemo wa wundi wari umukozi arusigayemo cyangwa wa wundi wari umucumbitsi arusigayemo cyangwa wa wundi wari wazanye ngo ni inshuti yawe akahasigara nge haraho nabibonye uri muri iyumva nibukunda kurebuzwa kuri ndaya abasore mu cyo kintu mwacyumvisera gukunda kureba uko ibintu biteye icyo nuburaya icyakabiri yavuze amatwi buryo umukobwa wese uziyenzaho ukamutera imitoma kayumva kabisa Allahu akbar wowe mpamya kuri mu bagore ba mbere ku isi hari igihe nkureba hari arakabanya murenge nari narafashe nkuye kuri radio akareba umukobwa w'inshuti ye akamubwira tuko ngukunda uwa kugira ubwatsi nanjye akagira inka maze nkakurisha kubera ukuntu aba yamukunze n'andi magambo akomeye cyane buryo umukobwa wese uyatega amatwi nta mugore muzima uteze kuzamuvamo nta nubwo hazavamo umugore w'umwemera akazi ntibishoboka umwemera akazi nta mwanya afite w'ayo magambo ururimi gufungura kuvugana umukobwa wese uzatanga amahirwe reka mvuge umukobwa iyo haba abagore mba mvuze ngo umugore ariko nta bagore bahari hari abakobwa gusa oya ntabo ndeba n'abakobwa bahari umukobwa wese ukunda kuvugana kenshi na kenshi agashaka aho abasore bari ngo bavugane ugasanga arihererana n'abagabo reka noneho niba baye n'umugabo akaba n'umugore n'umugabo wese uzabona akunda kugirana ibiganiro n'abagore buryo urya nta kimurimo niba taranasambana harabura iminsi ibiri akaba batangiye kujya bamwirukankana muri karitsiye ngo arongora abagore b'abandi kuvugana icyaka navuze gukorakora sawa umuntu w'umugabo yakoze ku mugore uko Imana yateguye umugore iyo umugabo afashe umugore arumviriza nkamwe muri aha b'abakobwa muri hano wari wabona hari umuntu uhereza ukuboko agahita kurekura byoroshye ahubwo ari igihe kumuhereza kumva yakandana hana kumva akenshi ahita ajya na hano ngo yumve yani uko umubiri uteye kuwukoraho ubwabyo afite kafiringi yumvamo n'umukobwa nawe umenyereye gukora korwa iyo bamukozeho ahita yumva utarekura ahubwo wakanda n'ahandi akiyumvira wayumva wakanda n'aha akiyumvira hanyuma ikindi kinakomeye cyane umukobwa ufata urugendo akava iwabo mu rugo
akava iwabo mu rugo akajya gusura umusore umugore uzafata urugendo akava iwe mu rugo akajya gusura umugabo cyangwa umusore ntabwo twahamya ngo basambanye ariko baguye mu bwikekwe nkuko ni intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yavuze iti man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram umuntu wese waguye mu rwikekwe aba yamaze kugwa muki muri haram hanyuma umutima ni ufata icyemezo cyanyuma bivuga ngo umutima ni ufata icyemezo ngo kama mbaya mbaya bakubwira ngo hari sida kavuga uti bwana ye inyundo ipfira kumusumari hari nabandi bakubwira ngo buryo uzarebe isazigwa kugisebe uko nkundo abagore nge sinabareka kabone niyo nakwicwa na sida aya yakubwiye ngo ntiwegere sawa wamaze kumva ibyo bimenyetso bitandatu niba ukunda kureba ufite ikimenyetso cy'uko uzaba indaya niba utaranayiba niba ukunda kumva ibyo igitsina mutandukanye kivuga biganisha ku mitereto niba utaranabayo ari kuri mu nzira niba ukunda kuvugisha igitsina mutandukanye niba utaranasambana uzasambana niba ukunda gusura igitsina mutandukanye niba utaranasambana uzasambana niba ukunda no kwihererana wumvise igitsina kivuzwe muri ibyo bimenyetso bikoreshwa mu busambanyi hari cyo wumvise igitsina cyo gikoreshwa mu gutera kashe gusa bishore rero kumbwira abakobwa ubwiraga kugira ngo yango kuvugana siko kubikora gusurana zina kibazo akaguha impamvu nyinshi cyane nyamara akayoberwa yuko imibiri yikoresha ubona iritara kugira ngo ryake burari ifite insinga ebyiri rumwe rurimo umuriro urumwe ruba ruri positive n'uri ruri negative sawa iyo zihuye zitanga iki urumuri na ugiye guhuza insinga ebyiri ngo ntizigire icyo zitanga mwaba murwaye twajya kubavuza nuvanga iyo uzegeranyije hari urumuri ubushaka niba ushaka ko zikubitana zihita zikubitana kakaba karabaye noneho nze kuri iki kintu wamaze kumva yuko Imana yakubujije ngo ntuzegere yani ntukavugane ntugakorakore ntugatega amatwi ibintu bya gutyo na gutyo byense bigenda byegeranya abantu nabandi ndashaka nguhe ikintu sindi umugabo ntubona ko ndi umusaza nta mugabo ufite ubushobozi bwo kwiyaka umugore ubaho mba hingero nkeya Qur'ani kuri ayijana na kabiri cyangwa ijana na rimwe muri surati al-Baqara Imana ivuga ku bantu bari abamarayika ariko ubu n'abantu uwitwa Haruta na Maruta Haruta na Maruta abamenyi batubwira ko atari abamarayika kuko abamarayika badakosa ariko ubu n'abantu abo ngabo havugwa yuko bigeze kujya mu ijuru barihandagaza baravuga bati kubera icyo abantu bakora ibyaha kandi Imana yarabahaye ibintu byiza icyaje kuvamo gusuka inkuru yaje kugenda nuko kubera kugira ngo Imana ibereke yuko abantu baba mu bigeragezo bikomeye nabo Imana yaje kubambika umubiri ibahindura abantu ibamanurira Qur'ani ya Ibn Kathir nasomye tafsiri ivuga yuko yabamanuriye ahantu hitwa Zahara mu gihugu cya Iran kuko bo bari birase ko batasambana bahageze basanga Imana yateguye umuntu Imana yateguye imushyiramo ubwiza butabaho nabimushyira ibashyiramo amarangamutima arenze icyaje kuba nuko barebye wa mugore bakamwifuza kuko bamaze kwambara umubiri nk'uwabantu baje kumusaba kuryamana nabo mugore zimwe muri zo tafsiri ariko reka mvugiye iyo nshaka kusomaho rwarababwiye ngo njyewe ntago naryamana n'abantu bazima mubanze munywa inzoga barabanza barasinda basambana nawe bamaze gusambana nawe ngo basohotse
mukanya gato yabahita babona umwana w'igitamba mbuga yababonye kubahita bafata wa mwana baramwica mu mwanya umwe kubera umugore bakoze ibyaha bingahe bitatu barasinze barasambanye barishe ijwi ry'Imana rirabahamagara riti mwebwe murihe urwo si urugero rwa mbere niba umuntu wari marayika afite imbaraga zikomeye arebye itako ry'umugore akananirwa kwifata wowe uzifata koko umuti wawe ni uwe si ukuri gendera kure ngo utegere ugashya kandi uwegereye wese agwamo urwo si urugero rwa mbere muri cyo mbaho urundi rugero intumwa z'Imana zari zikomeye cyane Nabi Dawud alayhi salam ni Imana ibwira muri Korani iti ubona ute umuntu ufite intama 99 undafite intama imwe uwa 99 gaharanira kwambura wa undi wakamwe bivuga yuko Nabi Dawud yari yifuje umugore w'undi muntu bitewe nuko amubonye arimo koga gusa ari ahantu ari mukebuka arimo koga ahita yifuza kuba yarongora iki wa mugore hari shehu ufite imana iruti intumwa y'Imana nimumumbwire nibakababeshye wallahi twese iyo twegereye tugwamo kandi tugwamo kimwe rwo si urugero rwa kabirwa na Bidawud iyo ni inkuru ivugwa muri Quran nindi tafsiri vuga yuko Nabi Sulaiman alayhi salam yarongoye uriya mugore kubera kamubonye uriya mugore nitwa Balqis mwamikazi wa Jariya ngo yaramwakira amubwira ati karibu muri saro umugore kuko ataramenyereye kubona saro y'ikirahure azamura imyenda kugeza ubwo Sulaiman yabashe kubona mu ntege abonye mu ntege arahungabana kandi intumwa z'Imana ntizajyaga zifuza afata umwanzuro wo kumurongora amwongera ku bandi bagore igihumbi yari afite uwari ufite igihumbi yarebye mu ntege arahungabana noneho wowe nta n'umwe ugira kandi ngo uzahareba usigaruri salama nibyo mpamya ko waba urwaye rero waba urwaye ubukwiye kujyana kuvuzwa reka na kibyo n'abandi bantu bakomakomeye mujya mwumva abategetsi bakomeye bo ku isi mujya mubumva aba perezida bakomeye kabisa gacibwa imanza nigeze kumva wari perezida wa Amerika yaburanye urubanza n'umugore witwaga Monica Lewinsky urubanza rwaratinze cyane wakuburaga iwe mu biro buriya yarakubuye arunama umusaza agira hareba arebye bishyira ubwonko ubwonko bushyira igihimba gishinzwe icyo gikorwa ngo yararebye amaso ashyira ubwonko sawa ubwonko butelefone pfiriya buti uriya mugore ni mwiza akora akazi ntiyabiburanye se ari umuperezida utegeka isi yose ibyo byose ndashaka nkwereke musore wanjye muvandimwe wanjye inama naguha nuko kugira ngo ukire abagore nuko utabegera nta wundi mutuhari nta imani yabagukiza nta n'ikindi cyabagukiza nuko bareba ukajya ubatinya nkuko utinya amashanyarazi nkuko utinya amashanyarazi none reka tuze rero tugaruke kuri ya copinage yacu twavuze murumva wowe aho ngejeje wakubwira ngo gira icyo uvuga kuri copinage urumva ntacyo wakongeraho wakongeraho ko ari nziza se ni ikibazo none iri ya copinage iyo umusore agusabye ubucuti abagusabye iki ntimugirane amasezerano se rwose narakubonye kuva nakubona numvise rwose numvise ari wowe gisubizo cy'ubuzima bwanjye ubu narapfuye nakizwa nawe ubundi mumva ni wowe wankuramo nkubonye nakira nagirante kandi ukabaye kubwira nawe ariko wihindukiza ariko nawe ariko ntugakabye none ugakomeza werekana ibice bikomeza kumwica kurushaho iyo mumaze kumvikana njyewe mpamya yuko copinage hagati y'umusore n'umukobwa bibara amasezerano ari hagati y'umugore n'umugabo kubera ko iyo umaze kwemerera umuntu yuko ari inshuti yawe
umwemerera ibyo utakwemerera abandi. Wari we wese ntabwo yagusoma, sawa? Ariko ari inshuti yawe se utayisomye se byagenda bite? Sawa? Ndahamya yuko wari we wese atagukorakora mu mabere n'ahandi hose hadashoboka. Ariko yari inshuti yawe wayimukumira se? Ko nduwawe se kora ibyo ushaka. Nk'iki kibazo kirabaye. Uyu se ntabwo ari umugore we koko? Ni ukuvuga ngo iyo umukobwa n'umuhungu b'inshuti bicaranye, ndahamya ngo ijana ku ijana ni umugore n'umugabo waba ari kumwe. Bajya inama ku rukundo rwabo, sawa? Bakajya inama ukuntu bazakomeza gukundana, bakajya inama ku iterambere ryabo, bakajya inama y'ibyo bagiye kumarirana. Noneho uyu mugore atunzwe n'umugabo ku buryo butazwi n'umuryango, ntacyo atamukoraho, nta na kimwe atamukoraho. Njye njanganira n'urubyiruko rw'abanyeshuri, cyane cyane abo tuba turi kumwe. Nabahaye ikiganiro nk'iki, noneho ngeze aho nza kubabaza nti ariko se koko buriya wakundana n'umuntu mudasambana? Hari umukobwa wambwiye ati se agukunze mudasambana yaba agukundiye iki? Kandi nanjye koko mpamya ko 75% ku ijana iya gukunda, urukundo ruzagera ku igufa ryarwo ari uko musambanye, ni nabwo azumva uburyohe bumugeza aho yashaka ko bumugera, ni naho azahera gukunda. Hari umukobwa wambwiye ati subwo umuntu agukunze kwera utamuha, urabona yaba agukunze miki? Ibyo rero bituma nkora icyegeranyo kivuga ngo buri mukobwa wese wakundanye burya ni umugore. None ikibabaje ni uko ushobora kubona mu mwaka umwe yaba umugore utandukanye n'abagabo benshi. Icyo kintu niko nkibona. None se ibaze, reka turebe ingaruka ziba kuri buri ruhande. Reka duhere ku mukobwa. Ry'abakobwa ndabakunda cyane, niyo nshatse kujya inama, kuko n'umunyarwanda aravuze ngo abakobwa niwo murima ugaragaza ubwone. Abahungu ko basambana kose nta gipimo wabona, ariko abakobwa uwari we wese n'impumyu yibwiye uti ndebera ko uyu mukobwa ari muzima, hari aho yakora ikamenya ko uwo mukobwa yasambanye. Ntihahari se? Yahita ibimenya. Dore ingaruka za mbere uyu mukobwa agiye kubona. Bon, arize muri primaire, yize ku ntwari. Muri sixième afite inshuti ye, barakundanye, copinage, relaxi, gusomana, gukorakorana, za karese za hatari no gusoma ibitabo bya za Roma n'ibindi n'ibindi. Ntibari hariya ku ntwari rwose. Buri wa gatandatu afite kire yo kujya kumusura bagasambana. Buri wa gatandatu ajyayo, umwe akajya hano undi agasura, barangije ku ntwari, sawa? Aratsinze agiye kwiga igitwe. Ageze igitwe hari ibyo yaramenyereye karese zo kumukorakora ku mubiri n'ahandi, bizaba ngombwa ko ashaka undi uzamwokipa muri ako gahe ari igitwe. Arahize, yize tronc commun, afite umugabo, sawa? Umugabo we niwe baba bari kumwe, niwe bagendana, niwe baganira. Niyo babonye akanya nako kabazo baragakemura. Arangije tronc commun igitwe, aratsinze agiye kwiga muri eto i Nyamata. Uriya atsinze agiye Gisenyi, undi agiye Nyamata. Ugezeyo ushatse undi mugabo. Ntubyumva izo mpamvu zose? Aba bagabo bose uyu mukobwa yashatse cyangwa uyu mugore yashatse ntabwo bangana, sawa? Kandi ubundi abahanga berekana ko umugore agira umugabo umwe mu buzima. Umugabo wangije ubusugi bwawe burya niwe mugabo wawe, niwe wa mbere wakwigishije icyo kintu,
niba biryoha niba bibiha niho wabyumviye niba ari byiza niba ari bibi wabyumvise burya bwa mbere ubu nabagore bakuze bifuza gusubirana ubusugi ngo bongere bumve nkako bumvise kera uretse ko bitashoboka none haba abantu ubonye mu muraba ntaga bagabo bangana wacyumvise icyo ukubona jyewe n'uyu mugabo tutanganya ibituza burya no kubindi bice by'umubiri ntitungana ukubona tutaterura ibiro bingana ni nako hariya hantu tutatanga umubyizi ungana none reka tubanze tuvuge ngo wahuye n'umugabo ushitse nk'uyu nguyu ibiro 70 ugira ibakwe sawa sawa epfiyo ngiyo hari santimetero nka 60 nta wamenya urazimenyereye niyo kire yawe sawa niwe ni wa mukobwa ndimo kubwira birageze igihe muratandukanye ufashe nundi noneho kera haje umuntu wibeshya kuki umukobwa arangije amashuri ye za burayi arangije madina arangije hehe araje arubatse ashatse ibintu byose ibandesha ku musiramu kazi wo kubana nawe ah urabona uri amukobwa ye sawa sawa kabisa ni sheikh ntagari bugukora kore azikari haram ntagaza gusaba avance azikari haram sawa noneho wowe uraho ngaho arasabye arakoye ubukwe burabaye mugeze hiryiriye kire yawe ni santimetero 60 mwezi mungu yashizemo mtihani mwikabutura ye harimo santimetero 10 ndashaka kumbwire ngo reba urukundo rw'abo bantu muri icyo gitanda barimo umugabo nukwinagaho akumva yabaye atya ashakisha iburasirazuba ntaho iburengerazuba ntaho hasi hejuru ntaho sasa ndi muruzi ndi hehe ikigaragara nuko akubaza niko ibaze nibwo wabwa mbere warongowe uhise ushikira muri entero gatware mukobwa wanje mukobwa wakoze ubukwe mukobwa warongowe iryo joro uri muri entero gatware urumva nta kwicuza uri bugire ntangaruka suri bugire none urarara muri entero gatware ebana ninde wakugize gutya ko mbona bikabije ninde wumva ko icyo kintu gishimishije nta numugabo ubaho utabikubaza ntabaho uwo ntabaho utabikubaza si kibazo hagomba ko ari kibazo wa mukobwa we kindi kibazo cya kabiri nutinda ku isoko nutinda kwa muganga nutinda ho wagiye 90% ibitekerezo bye bizamubwira ko wagiye mu bagabo bawo kandi nuza kubwira ati wananiwe kwifata uri iwanyu uzifata uri hano ibaze urugo rugo ruzagira amahoro ntayo ni nayo mpamvu ubona umuntu ashaka kuwa gatandatu ku cyumweru agatandukana buryo wakubwira yakubwira tebana nasanze atari urwego rwanjye kabisa ha umujye mbona bahita batandukana ntibabivuga ariko nakubwiye ngo umuntu yagukunze mu mabanga yo mu cyumba nta n'ikindi cyaguteranya nawe ntago mbyemera harakandi nsize nubyara umwana azatangira kumukanda intoki ya iki cyana kirasa nande ba umwana kumbona afite ibituza binini nka Sheikh Yasini sasa kumbona kakana kari karekare nka Suleiman aho ntiyaba ariwe none yibaze ufite umwana wabyaye uragira ngo bakubahe baguterure bishime ariko umuntu atangiye kujya areba ashakisha se w'umwana kubera yuko ari mvuga abanyarwanda bavuga ngo toilette iri ku nzira ntiwamenya abayitumamo ndashaka nkubwire wa mukobwa wanjye we mu buzima hari ikindi kizagushimisha ugize sheka aho hantu umuntu agukoye wagera mu rugo agasanga akakugereranya n'isoko na mangazini si ikibazo cyabaye icyo ni ikibazo kizakubaho hari n'abakobwa ujya kurambagiza yabona n'amasuna n'amakanzu kavuga ta aba n'amategeko yabo sinayashobora akakubengera icyo gusa kubera kazi kari kavaga kavuga ati singiye kurara muri zentero gatware
Eh izo ni ingaruka rero zikomeye. Abakobwa bose ubona ngo barabenga ntibabenga kubera kwanga abagabo, ahubwo babenga kubera ingaruka babona kuri abo bagabo, kabanze kakureba uko uhagaze kavuga ati aha uyu arajya kumbaza ibyahe n'ibyahe bikazatuma ashaka igihaha nkawe kitazamubaza. Reka turebe no ku bahungu banjye rero nabo. Aba bahungu maskini basaza batarakura. Ababona hano harabo usanga ari abasaza batarigeze ubusore. Usanga nabi imigongo yaragudutse ajya kuna mu kuva ngo yarashize yamazwe n'ikize. Yarashize yararangiye. Noneho yanibeshya maskini ya Mungu. Wa mushaka avuga uti nshatse umuntu w'umusore ugiye ku mu rukundo rwa sawa sawa wagera yugasangara rutwa na muzehe kubera iki urabona plastique murayizi mwikururuka reka tuvuge ngo wende uyu musore nta nasamba na maskini no gukunda kwiganirira n'abakobwa gusa akiterera umugaryo reka tubivuge gutyo ariko kwa uteye umugaryo arakantu kareguke pfiriye ya lastiki ukajuhoro ukurura igasubira reka duhere ku myaka 15 abasore bacu benshi bashaka hagati ya 30 na 35 we musore mwiza wo kurongora sawa lastiki yatangiye gukururuka kuvukira muri primaire ikagikururuka ikagaruka ukongera ugakurura iyi lastiki ntigeraho ngai ikabikirere ukajukuruka vidafata. Naba rero maskini ya Mungu batangira kunywa za Viagra bakira abana. Mu mpamvu zituma abasore banywa ibiyobyabwenge harimo n'ibyo gutara imbaraga zo kuryamana nabo batashatse. Je ndabikora nk'abantu nk'umuntu uje bakoraho ikiganiro gikomeye n'abantu tujya tubivugana. Abantu benshi banywa za mugo kubera gushaka imbaraga z'abagore. Abantu benshi banywa urumogi kubera gushaka imbaraga zo kubagore. Ndutse hari n'abandi batangiye kunywa inzoga ngo kugira ngo azashimishe inshuti ye. Yabitangiye afite imyaka 15 ajya ku bagore bamuruta, ajya ku bandi bantu, ajya ku bagore b'indaya badashobotse, ajya ku bakobwa babuze uburere batagira ababyeyi. Noneho tekereza abimazemo imyaka 15 ngwino umushake ngo akubere umugabo. Muzamarana iminsi ngahe? Icyambere ni igisambo. Umuntu wese bindaya bijyana no kurya mu gasozi kandi umuntu wamenyereye kurya mu gasozi ntiyarya mu rugo. Umuntu wamenyereye guhindura abagore ntiyanyurwa n'uwo Imana yamuhaye. Ni nayo mpamvu ujya kubona ukabona raha wazana umukozi akajya mwombokera akava ku buriri nawe akabara muhaze agashaka kujya ku mukozi wo mu baturanyi mpaka aragenda hari n'abajya kuba abagabo barongora n'abakobwa babo. Kubera iki? Kubera yuko umutima we wamaze gupanuka nta n'imbaraga z'abagabo kigira yagiye ku mugore rimwe ahita muhararukwa. Reka dufate umwanzuro. Nibyo? Tugiye gufata umwanzuro. Umwanzuro kandi nawe ubabaje turifashisha umurongo wa Korani twifashe n'imvugo ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Usomye surati Nur kuri aya ya gatatu. Yagatatu Imana iravuga ngo umusambanyikazi Suleiman agiye kumpagarika umusambanyikazi najya gushaka umugore Imana izamuha umugabo w'umusambanyi cyangwa umubangikanya mana kambanze nyivuge mu cyarabu ndabizi muri mwebwe harimo abemera gato azaniya tulayan kihoha illa zanin aw mushrikun wa zani la yankihu illa zaniyatun aw mushrikatun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Umugore wese wigeze gusambana niyo byaba rimwe isezerano afitanye n'Imana nuko izamuha umugabo w'indaya cyangwa ikamuha umugabo umubangikanya mana wigeze kubikora itegure kuzagushaka n'abataroga nawe azaba ari indaya. Numusambanyi niba yarigeze gusambanaho na rimwe najya gushaka Imana izamuha umugore w'umusambanyikazi cyangwa w'umurozikazi.
nibuzi uko wigeze gusambana cyangwa byigeze kukubaho buryo umugore wawe arasambana niyo waba utabizi ukusambanya babandi keretse niba Imana yarabeshye ni ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga ngo manzana yuzna fihi walau min wara iljidar usambana wese nawe barabasambanye niyo haba ari inyuma y'urukuta ako kantu k'inyuma y'urukuta reka ngakora ukarebe umugabo avuye gusambanya umugore wabandi yajari we uwe akamukingirana agakinga ipango igipango agashiraho nimbwa ziryana akajya kinga igipango akagenda nurufunguzo ariko azagera kuba yaba yasambanwa nyuma y'urukuta noneho hagere wowe ntiwica ucunga umugore wawe ibi ngo byigeze kuba ku mugabo wajya gafuhira umugore we cyane noneho ngo umugore akamubwira ati mugabo wanje ngwi numperekeze hanze mugabo aramuherekeze kumbe yateguye umuntu ujya kumusambanya muri toilette umugabo agahagarara ku muryango afashe itara umugore arimo asambana muri toilette kandi ari byarinda niki ngiki ni kuvuga ngo ushobora kuvuga ngo wowe urarinda wawe kandi burya abantu bafuha cyane birenze urugero bagakingirana abantu bagashyiraho ingufuri nyinshi buryo ukurikiranye wasanga nabako gatima bakagira ko konona babandi kavuga ngo rero usambanya babandi nawe barabasambanye niba bari inyuma y'urukuta uri imbere aho ngaho urareba umugore uko yoza ibyombo arimo yoza ibyombo kumbe arunamye gutyo inyuma y'urukuta arimo aragira cyajya gusunduka uti ah nari nguye kandi inyuma y'ingi hari umuntu urimo kumushugurikira kandi aramushugurikira nawe uraho hari ibintu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yavuze buryo nakurikiranya abantu bakuze bonona abana babandi nabuzarebe mu miryango yabo ntibaburama babononera abana abakuza ari abasore basambanya gato na bamwe bita bamucutse umumpe nabi wabo ntibajya bashingira kagera 15 ukaba gateye inda kagera 16 bakaba baragateye kagera kangaka bakaba barabateye si ajab abateye batyo ushobora kugera iwe ugasanga yabyaye abakobwa 8 bose nta numwe yashingiye udatewe n'umubo yagaterwa n'umushoferi udatewe gutyo ntabwo Imana yakurindira urugo kandi nawe wanduza ingo z'abandi noneho conclusion ya nyuma nibusambana witegure kuzabana n'umusambanyi cyangwa umurozi nta kindi Imana yavuze ukuri ikindi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aravuze ngo abana b'ubusambanyi ni baba benshi muzitegura imperuka bishora kuvuga ngo niba 90% n'abakobwa dufite ari indaya zisambanira muri copinage sawa ubwo nuvuga ngo za kandi uwo bakoze copinage sinawe babana abana bazavuka hanyuma bose bazaba ari mu buryo butemewe vuze ya magambo akomeye gutya singeso ariko mbangira ngo mariremo muri mwebwe ntihaburamo uw'Imana ihamatwi yo kumva kamuha ubwenge bwo gutekereza akagira icyo akuramo utarabigwamo akabyirinda uko ashoboye n'uwabiguyemo akicuza ku Mana agasaba Imana imbabazi aho naho ndashaka kuhashyira akantu turekere ara kandi gato anashaka kongera gukoraho gatoya cyane gato bitano kongera eh ndaparapara mbese ndavuga nta gahunda kugira ngo nako nkavuge eh gufata hirya no hino hari ikintu kijyanye n'imitako ubwiza kwambara kwisiga kwipodora umusilamu kazi afite uko ateguye icyambere ndi buhereho ni ikosa rikomeye cyane umwana w'umukobwa utarashaka umugabo ntabwo yiyitaho akiri mu myaka mito bishobora kuvuga ngo abagabo bangabubona nakubwiye ngo reka nkubwire nta mugabo ugira ubwenge ku mugore sinabahaye ingero nyinshi kubara ba marayika bakambara umubiri bakakora amarorerwa sawa kubara intumwa z'Imana bakareba amatako y'abagore bagahungabana kubara abantu bakomeye bakareba abagore bagahungabana izo singero nabahaye burya si ajab nange Shaban uvuga aya magambo umfatishije ahantu kanyihererana hari igihe wabona nabaye gutya nabaye ukuntu kuko ntacyo ndicyo nta nuwo nduta nibyo nta nuwo nduta nta imani nta bwenge nuzabikubwira zaba ari uburyo bwo kwirengera gusa ariko bizaba atari ukuri aka kanu rero k'imyambarire
bwa mbere hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam ndabivanga vanga nabwiye ko ndi bivanga vanga yaravuze ngo la'ana Allahu alwashima walmustawshima walwasila walmustawsila imana yavumye umuntu ushushanya kubandi biri abakora za tatuwaje bari abantu ni ba mal'un munahuye nshingiye kuri hadith ya Rasul sallallahu alayhi wasallam yavuze ngo ntibibujijwe kuvuma uwavumwe n'Imana buri amuhuye ugahita umubwira uti wenda ntubi mubwire ngo la'natullahi alayka umubwiye agusekura kuko aba umututse umuvumo w'Imana ube kuri wowe ariko bo rivuje uti a'udhu billahi minash shaitani rajim uhuye n'ikintu cyari kiriho tatuwaje ku mubiri kandi barahara abana bacu benshi bafite za tatuwaje kubera kurira batazi uwapfuye barigana buhumye maskini imana yavumye ushushanya kubandi zira za tatuwaje nuzishushanywaho buryo utunzwe nuri ya mwuga wo gushushanya kubandi urya ni kivume uniherereye ukavuga uti umuvumo w'Imana ube kuri kanaka kubera gashushanya kubandi ntako se wabukoze nuwo bashushanyaho walwasida nabantu bagira icyo bongera ku misatsi yabo abongera imisatsi ku bandi aba bazirikaho meshi aba bazirikaho ibidodo aba bashiraho za plant bari yabose ni ba mal'un yinabwiye ngo ngiye ntago nigisha mfite ubwenge nta bwenge buhari nuvuga ngo imbaraga nkeya zirarwana ntizikina n'ugutera uko byakabaye nkabibajugunyirangiza ngacaha nkigendera bari abafunga abantu za meshi ku mutwe bisubiremo aba bashiraho za plante aba bagira ibindi byari byo byose bongera ku mutwe w'abandi bantu bari abantu baravumwe n'Imana walmustawsila nabagore babikorerwa nabo baravumwe buryo remereye guhura n'umugore wambaye meshi kwareba hirya uti la'natullahi alayka muvumo w'Imana ube kuri wa kivume kigendera uremere guhura n'umugore wambaye plante ku mutwe ukamuvuma utyo uremere guhura n'umugore washize kuko niko kuri kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam yavuze sinshaka kuvuga ngo gira hikima yo guca ababyemere cyangwa ababyanye reka mbivuge uko byakabaye akwese kamwe bagore bacu bakobwa bacu gusa nubishobora ubirwanye nutabishobora ujye wicira urubanza cyo dushinzwe wa ma'alaina illa albalagh uretse gushyikiriza ubutumwa gusa simpatinda niyo hadisi imwe sawa nsimbuke nge n'ahandi mvuge indi nanone rasul sallallahu alayhi wasallam aravuga ngo la'ana Allahu almutashabbihati birrijal fi zi imana yavumye umugore wambara imyenda y'abagabo yanavumye umugabo wambara imyenda y'abagore yahadisi irabwira buri mukobwa wese wambaye jinx kambara jinx akambara t-shirt n'agashati runaka akagakubita ahantu akabyimbisha amabuno n'ibiki byose kugira ngo shaitani mukoreshe mu gushuka abantu buryo uremere kureba hirya uti umuvumo w'Imana ube kuri uyu mugore duhuye kigendera cyangwa ukavuga buhoro mwaba mugiye guruti a'udhu billahi minash shaitani rajim manu ndindi shitani duhuye kareba hirya ntabwo ipantara ari umwenda w'abagore none tugira n'ibyago rero bikanababaza cyane usanga koko yabyimbishije amabuno muri iyo jinx ye cyangwa muri kakora n'utundi tuntu kakora gafite ukuntu gavugwa muri hadisi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam yanavuze ko kiri mu bimenyetso bya nyuma by'imperuka abagore bambaye batambaye icyo utareba ni ibara ry'umubiri ariko ntaho butareba n'ahari umurongo ku mubiri hari igihe ubuhabona n'ahari agaheri wambaye kola urakabona ntabwo jinx ari umwambaro w'umukobwa kwambara jeans kwambara t-shirt cyangwa kandi kantu kose ko gutebeza ukuntu noneho ni utatebeza ntabwo jinx ari umwambaro w'abagore bacu jinx ni umwambaro w'abandi bantu sinzi ko ari na society ibyemera ntayo nta n'idini ryemera ko abakobwa babambara gutyo ako si impushuye umukobwa utinya imana n'intumwa yayo ntabwo yambara jeans na t-shirt hagabikora ibyo
kubere ko ntago ari umwambaro mwiza. Cya gatatu, nanone navuze ko ndi buhushure cyane. Iki kintu cy'abantu bitukuza bakisiga amavuta bahindura amabara bahindura ukundi kuntu. Biriya bintu ntago byemewe. Kubera ko iyuje ukareba muri surati Nisa aya kangahe 17:18 niho ibilisi yavuze Imana imaze kuyirukana mu ijuru yabanje ibwira Imana iti ntabwo aba bantu bose ubone nzakora uko nshoboye mbayobye nzabayobya mbategeke guhindura uko waremye. Uwo waremye ari igikara nzamuhindura umutuku, uwo waremye afite imisatsi ya karakara yabyirabura muhi y'abazungu, buri muntu uwo ari we wese nzamuhindura nza faliyughayiruna khalqallah nzabategeka guhindura uko Mwenyezi Mungu yaremye, nzabatoza gutobora imyenge ahitariri, mbatoze kubona ko wabaremye nabi ko ari umukara bigira umutuku, mbatoze kubereka ko wabahaye imisatsi mibi bashaka indi mpaka n'amenyo ngira ngo basige bayakuramo bagashyira amandi. Kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala ataremye neza. Kuri aka kantu nkongera nkavuga nti umugore yamereye kwisiga amavuta ariko atarimo ama produit, mbanza n'aba scientifique ari amavuta babujije arimo ama produit runaka ama hydroquinone ngira ngo nandi ma produit runaka atemewe, harandi ma produit atemewe ku bagore kubera ama produit chimique arimo cyane cyane amavuta yose akora imisatsi y'abagore n'uburozi scientifiquement ni haramu mu Buyisilamu. Kanta hari abagore yica, hari abagore basiga kanta katumba umutwe mpaka gapfa, hari abagore bajiramo biriya bivuta bimwe binyereza imisatsi bagata umutwe, habwo hari abagore bamera impara kubera yuko bashyira amavuta atemere mu mitwe yabo. Bivuga ngo rero ndakubujije rwana na roho yawe urebe ko wagororokera Imana, ntuzongere aya magambo mvuze nushaka kuyabwira shehe ngo ko Sheikh Shaban yatubwiye yuko kudefiriza ari haramu, ko yatubwiye ko kwitukuza ari haramu, ko yatubwiye ko kwitera produit ari haramu, ko yatubwiye ko kugira, ntuzavuge Sheikh Shaban ahubwo uzafata umurongo Shaban yatanze uwiganeho na shehe wawe. Nagira ngo wenda bonso nshoje ntabishaka mwe ntago mubona ko naringi mfite byinshi cyane byo kuvuga gusa amagambo meza nabaye make ariko agasobanuka. Ibyo mbashije kubagezaho ni ukuri ntaho mbakinze kandi nimazeyo. Inyungu zanjye nuko nzaba umubwiriza butumwa ushyikiriza ubutumwa nawe warugezeho nturuhora abatararugeraho. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kuri copinage tuvuga no ku muziki, tuvuze no ku myambarire n'uburyo abagore bipodora. Nijye ngiye bivuzwe yo kumva icyo kwambara amapantaro kandi twebwe iyo ababyeyi twababwiye ngo batugure sharia bashobora kuba batubwira ngo bino bya sharia nyine bira. Ndabona yego 100% ni Allah ubizi, ariko nibura hejuru ya 70% dushobora kuba tugeze ku ntego. Ubibona nkanjye ninde barakallahu fikum. Icyo ni cyiza cyane. Nkaba rero nabashimira mu byukuri kenshi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yatubwiye umurage nzajya nsorezaho kenshi. Yatubwiye iti umuntu niwumva yitaba agutabaza ngo umutabare kubera Imana uzahita umutabara. Urumva? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.